mwerewe mwese ndatashya misioneri migueli Bermudez Marin n'abandi bakoze Imana bose na bene data bose bo mu bihugu bitandukanye uyu munsi kwa gatatu itariki eshanu z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu uyu munsi ni bwo hatangira sa fiyete wa munsi mukuru de wa pesa cyangwa se pasca ni ukubawo ngo uwo ni umunsi mukuru wo kubaturwa bwo ishyanga ry'abaheburaye bizihiza uwo munsi mukuru kandi akaba ari ryo sezerano imana yari yarasezeranije aburahamu yuko ishyanga rye rizabaturwa kandi bakahasohokana ubutunzi bukomeye mu gitabo cy'iyobokamana mana rya Israel ku rupapuro rwa 169 nos dice aho ngaho haratubwira byaravuzwe ndetse bibwirwa Aburahamu aburahamwe menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari icyabo bazakorera abaho nabo bazababaza imyaka magana ane nanjye nzacira witeka iryo shyanga bazakorera nyuma bazarivanamo ubutunzi bwinshi itangiro cumi na gatanu murongo wa cumi na gatatu na cumi na kane ndetse na ku rupapuro rwa mirongo irindwi na rimwe muri kino gitabo kiyoboka imana rya israeli aha ngaha haratubwira ati isezerano ry'imana ryasohoye ku munsi wari warateganyijwe n'isumba byose ubwo Egiputa yasigaye mu buryo bw'akaga ikubiswe ibihano igihe israeli nyuma yo guca mu mibereho yose ndetse no kwicwa kwa bamwe muri bo bari bakuze bihagije kugira ngo bakore urugendo imana ibabwira umunsi mukuru wa Pasika, umunsi mukuru wo kubaturwa umunsi mukuru wo kugaragazwa kw'abana ba yakobo nk'ishyanga ry'ubutambye kugira ngo ubutambyi bwabo butawe ku mugaragaro ababyeyi babo batambye igitambo cya pasca maze amaraso bayasiga ku nkomanezo z'imiryango yabo maze bakora icyo gikorwa cyari cyarazigamwe cyo gukorwa gusa n’abatambyi, abahungu baroni ndetse bahariye umwana w'intama imitsima idasembuye nk'uko byari byaranditswe ibijyanye n'igitambo cyatambirwaga mu rusengero. inzu zabo bazihindura inzu zabo z'ubuturo bazihindura igicaniro cy'umwami kandi bagombaga guteranira hamwe mu bumwe kandi ku mugaragaro bakagira ibyo batanga nk'umurage bavuga nk'umurage wabo w'isezerano ibyo biciye muri israel nk'uko isezerano ryari ryarahawe aburahamu ryabivugaga kuva mu gice cya cumi na kabiri mirongo ine na kane mirongo ine n'umunani uko gusangira hamwe muri icyo gitambo bari batambye muri iryo joro ryo kudapfa hari ku itariki cumi n'eshanu za n'ishanu aho ngaho na datani yari ari mu ishyanga ry'imana muri uko kubaturwa kwabo ndetse habayeho n'uburenganzira bwa rusange mu buryo bwo mu mwuka kandi kuva icyo gihe nta maraso yongeye kurimba urukundo nuko imana iravuga iti kuri mwebwe ibyo bizaba bera urwibutso kandi muzajye mubyizihiza nk'umunsi w'umwihariko witeka mu itegeko rihamye ku bazabakomokaho bose israel izahore yizihiza pasika iteka ryose kubera ko babatuwe iteka ryose uyu munsi wa none barimo barizihiza uyu munsi mukuru wa pasca ndetse no muri kino cy'umweru ni icyumweru nyamukuru ni uvuga ngo ni icyumweru ubwo nyuma yo ku cyumweru icyumweru ni uvuga ngo ngiki nibwo habayeho umunsi Yesu yinjiye w'iyeruselemu yanesheje aribwo ishyanga aribwo ishyanga ryo mu bakirisito bizihiza uwo munsi muri kino cy'umweru bizihiza icyo gikorwa umwami mu kuza kwe kwa mbere yasohoreje hagati mu biremwa abantu ubwo yinjiye i Yerusalemu hari ku munsi wo ku cyumweru kandi hariho ibikorwa bitandukanye byabereye hagati mu ishyanga ry'abayoborayo kugeza we asoje gahunda y'imana ndetse n'umurimo wari waramuzanye kuwusohoreza hano kuri uyu mumbe w'isi bivuga ngo icyari cyaramuzanye mu kuza kwe kwa mbere kandi cyari cyaramuzanye cyari gupfira ku musaraba i karuvari noneho nimutega amatwi mwumve uko tubwirwa mu bwiza bwa yohana igice cya cumi na rimwe umurongo wa mirongo ine na karindwi ugakomeza ahabwa ati abatambyi bakuru n'abafarisayo bateranya urukiko barabazanya bati tugire dute ko uwo muntu akora ibimenyetso byinshi n'utumurekeradutya bose bazamwizera kandi abaroma bazaza barimbure umurwa wacu n'ubwoko bwacu ariko umwe muri bo witwaga kayafa kandi wari umutambi mukuru muri uwo mwaka arabwira ati ntacyo muzi mbese nimutekereza yuko ari byiza ku bwacu ko umuntu umwe yapfira abantu kuruta ubwoko bwose kurimbuka ibyo ntiyabivugiye ntiyabivuze bwe, ahubwo kuko yari umutambi mukuru muri uwo mwaka yahanuye yuko Yesu yenda gupfira ubwo bwoko ariko si ubwo bwoko bwonyine ahubwo ni ukugira ngo abana b'imana batatanye abateranirize hamwe bahera uwo munsi bajye inama zo kumwica nuko y'esu ntiyaba akigenda mu bayuda ku mugaragaro ahubwo avayo ajya mu gihugu kiri bugufi bw'ubutayu mu mudugudu witwa efurayime agumanayo n'abigishwa be kuko pasika y’Abayuda yendaga gusohora benshi bava mu gihugu barazamuka bagiye rusarima pasika itarasora ngo biyeze abashaka yesu babazanya bahagaze mu rusengero bati mbese mutekereza mute ntazaza hano mu minsi mikuru ariko abatambyi bakuru n'abafarisayo bari bategetse yuko umuntu namenya aho ari abibamenyesha bakamufata arangije yandika aho ngaho ngo ''yesu baramuhigaga kugira ngo bamufate bamufunge'' nimwicare niba mwarimuhagaze muri uyu mwanya muri kino kiganiro tugiye kukita inyito yitwa ''inzira y'umwami urugendo rw'umwami'' es tiempo de morir chino jije en donde arribugo el enemigo de dios el diablo umganga zui mana ariwe satani sechivi entro nibugo en inghudasisi kari nijije mori oda iscariote para kujirango entregarlo ariwe umganga nira luego de eso nyuma Ocurrieron una serie de eventos. miren No, no, y miren aquí en San Luca, no. no, 22, no dice, estaba cerca la fiesta de los panes sin levadura. nuko iminsi mikuru y'imitsima idasembuye yitwa Pasika yendaga gusora abatambyi bakuru n'abanditsi bashaka uko bamwica kuko batinyaga rubanda satani yinjira muri yuda witwaga isikariyota yari mu mubare w'abo cumi na babiri aragenda avugana n'abatambyi bakuru n’abatware b'abasirikare uko azamubagenzereza baranezerwa basezerana kumuha ifeza aremera maze ashaka uburyo yamubagenzereza rubanda rudahari murumva ko we yari agiye gukora ibyo reka twavuge ngo abikore ariko abantu ntibamenye ko yabikoze ni uko we ariko aho atahuye yuko imana yo imenya byose abantu bamwe na bamwe bashobora kwibwira yuko imana iba itareba byose kubera ko imana mwibuke yuko yo inagenzura kubera ko ni ijambo kubera ko yo ari ijambo iragenzura ikamenya n'ibyiyumviro biba biri imbere mu mutima ndetse tukabwirwa yuko rihinguranya rikagera mu misokoro ndetse n'imbere mu magufa nimumvaga ni ukuvuga ngo icyo gihe y'udanawe yibwiraga yuko mu gukora ibyo ngibyo rubanda rutabibona nta wundi uzigera bitahura yumvaga yuko ibyo byose agenda akabikora aryo akabishyira mu bikorwa akamugambanira akabashyikiriza jambo. nk'uko abantu bamwe na bamwe bajya bigenda bajya babigenza batera ibuye bagahisha amaboko ariko ibyo byose bisigara byafotowe kandi ibyo byose bikabikwa nyuma yaho ibyo byose bisigara bihari kugira ngo mu rubanza rwa nyuma ibyo byose bizagaragare buri muntu wese arimo aragenda yandika akora amateka ye Yuda yanditse amateka ye igice cy'ayo mateka ye cyabayemo kugambanira jambo kugambanira ijambo uko nina ko bizagenda muri kino gihecyerezo hazabaho ba yuda nabo bazagambanira ijambo noneho ni murebe nk'aha ngaha mu butumwa bwitwa jambo wambaye umubiri ni ubutumwa yabwirije itariki ebyiri z'ukwa gatandatu mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu buno butumwa ni ubutumwa ibyavuzwemo aho ngaho bizaba birimo bisohora bihinduka ukuri mu mwuzuro muri kino gihe cya none kubera yuko we icyo gihe muri buno butumwa aho yatubwiyemo ibirebana na cya cyuho yari yarabwirije nko mu kwezi kwa gatatu nk'aho ngaho nukuvuga ngo ke enye seti muri icyo gihe we yarimo abwiriza ibirebana n'iki gihe aricyo cyuho cy'imyaka makumyabiri kandi byari ukwerekanwa kugaragazwa kw'ibizaba ku iherezo ry'umurimo uzakorwa na jambo ijambo Jambo wambaye umubiri ku munsi wa nyuma mu kinyagihumbi cya karindwi kandi ibyo byose byavuzwe icyo gihe tega amatwi ibintu byinshi ibyo yavuzemo aho ngaho muri ubwo butumwa byose yarimo abivuga arimo ahanura ibyagombaga kuzaba hanyuma nka kwa kundi dawidi nawe yavugaga muri zaburi bapfumuye batoboye ibiganza n'ibirenge byanjye amagufa yanjye yose arabarika murumva ko aho ngaho yarimo ahanura amenyekanisha imibabaro yose mbese yagombaga kuzacamo umusigwa ayinyuramo mu kuza kwe kwa mbere ariko ntabwo by'ukuri ibyo byose yavugaga ari ariwe byabayeho nk'ubuhanuzi kabone n'ubwo nawe icyo gihe by'ukuri yarimo anyura mu bihe bigoye bigoye cyane dawidi kandi yari yarananutse cyane ariko nanone muri we ibyo byose niwe byarimo bigaragarizwamo noneho ndashaka kuba wasomera umugabane muto uri aha ngaha ni uko kubera ko buno butumwa butubwira ibizaba birimo biba muri kino gihe cy'iherezo kubera ko elikumpulimento ugusohozwa de la kwa kabiri k'umwami mu gusozwa kwabyo noneho muri kino gice cyabyo cya nyuma bizaba bimeze kimwe bizaba bibangikanye muri byose nko kwa ibyagenze no mu kuza kwe kwa mbere ahangaha aratubwira ibyanditse ku murongo w'icumi mirongo itanu n'umunani ni mu gitabo cy'imirongo ku rupapuro rw'ijana na cumi n'icyenda Avuga ati birashoboka yuko ndimo nubaka igicaniro kugira ngo undi muntu azaze agihagarareho birashoboka yuko njye nagenda mbere y'icyo gihe ariko icyo nizeye ni uko twegereje cyane icyo gihe kugeza ubwo ntazicwa no gusaza kuko ubu ngubu mfite imyaka mirongo itanu nini rero ntabwo nzicwa no gusaza kugeza ubwo we azaba yageze hano cyangwa se keretse ndashwe cyangwa se nkicwa cyangwa se nkapfa urundi rupfu nkaba ntapfa urundi rupfu ariko ntabwo nzicwa n’izabukuru kugeza ubwo we azaza wenda igihe sinzabikora ariko buno butumwa nibwo buzagaragariza isi yesu kirisitu nka kwa kundi hano umuntu wateze aya tumwe nkeney kuza kwe kwa mbere ni nako buno butumwa buzateguriza kuza kwe kwa kwabiri yohana ati dore ngo uyu mwana ntaba w'imana ukuraho ibyaha byabari mu isi mwumva uko niko bizaba bimeze kimwe muri byose kandi nzi yuko uko bizaba numva yuko bizaba bimeze kimwe n'ubundi nko kuza kwa mbere k'umwana w'umuntu mesiyah umusigwa rero bizaba binameze kimwe no mu kuza kwe kwa kabiri noneho ahangaha aratubwira muri buri muntu tumwe bwitwa ijambo wambaye umubiri bwabwirijwe itariki ebyiri z'ukwa gatandatu muri mirongo inani na gatanu ubu ngubu twamaze kugera mu gihembwe cya nyuma mu hagati mu banyamahanga ikibura gusa ni agahe gato kugira ngo harangire ibihe by'abanyamahanga kandi ibyo ngibyo bizasozwa no gutangwa ubuhamya bw'ibihano bibagenewe nyuma yaho hatangwa n'ubutumwa bwa israel ubwo ni bwo bazatangira kubarwa ibihe by'abanyamahanga igihe nabo bazakira ubutumwa bakomeje gutegereza mu butumwa bwitwa imbuzi ziherekezwa n'ibihano ku rupapuro rwa cumi na gatanu aratubwira ati nimwe nidatabaranama rero imana niyo ifite ubutumwa bwo kwihana mu itorero rifite umubare runaka itanga ubutumwa bwo gukira indwara mu bapanekote none imana iri mu butumwa bw'umugeni ntimwumva nukorere aho ngaho turatabura yuko bose barimo baragenda bahamagarwa bamwe bahamagarirwa ibi bariya bahamagarirwa bya bindi na bya bindi bihamagarirwa abungabu ntimwumva mwumve mu gice ahavuga ngo imana niyo buno butumwa bwo kwihana kwihanayandika icyambere mu itorero ry'umubare runaka yandika icya kabiri imana iri mu butumwa bwo gukira indwara yandika icya kabiri yari iryo torero ry'abapanikote yandika icya gatatu imana iri mu butumwa bw'umugeni nubwo ngo abiha imibare rimwe kabiri n'icya gatatu kandi mwibuke yuko hariho gukura kwa mbere gukura kwa kabiri no gukurura kwa gatatu aho ngaho rero muri izi nyandiko muri uyu murongo wo mu gitabo cy'imirongo icumi mirongo itanu n'umunani natwe tubwira ko gukurura kwa gatatu warabibonaga ngo muhanga amaso gukurura kwa gatatu kuzaba ari uko barimbutse mu mwuzuro ariko bizaba ari iby'itorero n'umugeri n'umugeni mwumva bizaba ari iby'abarimbutse abapfapfa abo ni ba bari basinziriye ndetse bizaba ari n'iby'umugeni ari bo abari b'abanyabwenge ni mu gitabo cy'imirongo ku murongo w'icumi mirongo itanu na karindwi arangije ashushanyo nko piramide ndetse n’ibisekuru. nuko rero turatahura yuko bose barimo baragenda bahamagarwa bamwe bahamagarirwa ibi abandi bahamagarirwa biriya n'ibi na biriya nabyo bihamagarirwa ba bandi itorero rihamagarwa rikurwa mu isi iri rikurwa mu madini rikinjizwa muri panekote umugeni nawe agahamagarwa ngo asohoke ahonga muri panikote nk'uko byagenze kuri ruteri wisire ibyo byose byagiye bigaragazwa kandi nta kosa ryabigaragayemo dore byose nagiye mbikubitaho nciye hirya no hino kandi nagiye mbereka nshingiye ku byanditswe ibihe n'ibihererekane byabyo mbereka uburyo byasoye ko byose ari ukuri ntimwumva nta kosa ryabayemo ndizera ko ku cyumweru imana izadufasha tukabyinjiramo kugeza ubwo mutazigiramo ubu nubwo buryo mwatandukana nabyo rero imana yarimo itanga imbuzi kugira ngo mwitegurire ibihano ibisasu bya kirimbuzi ubu ngubu birabitse mu mazu mu masitoke byose byarateguwe yandika ngo ibisasu bya kirimbuzi mbere yuko imana yemera ko ibyo biba ibanza guhamagara nka kwa kundi yabikoze isodomu ntimusoke muyisokemo mwitegure kuko hari ikigiye kuba nkuko byagenze mu minsi ya nowa mbere yuko imana yohereza amazi ngo arimbure abantu benshi bariho mbere y'umwuzure babandi bari bararundukiye mu cyaha yesu yaruye yarababwiye ati urya munsi uzaba umeze nk'uyu nguyu nk'uko byagenze mu minsi ya nowa ni nako bizamera mu kuza k'umwana w'umuntu yandika ngo umwana w'umuntu uburyo abagore bazaba barashize isoni ntacyo bagitinya kandi barongora bashingirane kandi hazaba harabayeho no kugera kuri byinshi mu iterambere abantu barize byukuri bagendera mu nzira y'ubwenge ariko hariho umukumbu uciye bugufi ya woroheje uzaba uri ku ruhande utegereje ibyo bihano ko bimanuka ariko bakarokoka mbere y'uko imana yohereza ibyo bihano yabanje kohereza gutuma umuhanuzi. nk'uko wakundi yabigenjeje ezekeya yaramubwira iti itegure kuko ibihano byiteguye bigiye kumanuka nuko yateguye abantu b'igihe cye nowa nawe ategura abantu maze habaho guhamagarirwa kwakira imbabazi mbere y'ibihano rero mwibuke yuko mbere yuko ibihano by'imana bimanuka imana ibanza gutuma ku isi imbabazi zayo nubwo ngo imbabazi z'imana ikazitanga ari ubwanyuma ndetse mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi aho ngaho haratubwira En Ibiri, el sexto sello, muy chimeñezo, chagatandatu. En la página 300 curpa por guama gana tatu sesenta y nueve, abajo dice, ha Aratugirati. a la Vamos a ver aquí donde. gatuze turebe hano aho niwe jambo kandi bazaba barakobye ijambo ariko ijambo riza barije ryambaye umubiri bo bazaba barakobye barakwenye aho bahanuzi ariko noneho ijambo riza barije ryambaye umubiri kuki rero batihannye nuko batabishoboye kuko igihe cyari cyabarenganye bari bazi neza igihano kibategereje barumvishe bino byose bazaba barabaye mu materaniro nk'aya ngaya barumvise bino bintu byose bo bazaba bazi yuko bakwiye guhangana na bya bintu byose aho hantu zibabwirije bitaraba ariko barangiza bakabyanga batesha agaciro banga imbabazi z'imana ari ubwa nyuma iyo umuntu yanze imbabazi icyo aba asigaranye gusa ni ibihano aha mwumve uburyo nka kwa kundi imana mbere y'umwuzure yabanje gutuma nowa akora uguhamagara habaho guhamagarirwa kwihana ndetse habaho guhamagarirwa kwakira imbabazi mbere yuko ibihano by'imana bimanuka ni nako mbere yuko hatangira akaga Imana irimo irahamagara ihamagarira abantu kwihana ibahamagarira kubereka biciye muri ubwo bukozi kugira ngo babone imbabazi z'imana kandi ari ubwa nyuma Nos dice también Nanone En este mismo libro di Guanubundi Ibiandice De los Ellos Morichino Gitabo Chibimezzo Viringui En la pagina Curpa Pro 300 Dua Maganatatu magana atatu mirongo itandatu na kabiri hasi noneho mwitegereze neza kandi ibi ndize ko bitaza kuba sitaza mwitegereze abahishura kino kimenyetso n'abahanuze amenyo nibo bagifite ooo data ubu turiho ku munsi w'ikizu nibo bahishura ikimenyetso cya gatandatu kubera ko bafite ubushobozi n'imbaraga zo kubikora amenyo aho nibo baba barimo bahishura ikimenyetso cya gatandatu

burimo bwigaragaza ariko bukigaragariza kuri ya ntebe y'ihongerero kubera ko mwongere mwibuke yuko intebe y'ubwami iri mu ijuru ntago akiyicayeho nk'umwana w'intama ahubwo ubu ayicayeho nk'intare kandi atagifite imbabazi ahubwo nonono ni umucamanza ariko rero izo mbabazi ze zongeye kwaguka yazongereye agahe ariko noneho izo mbabazi ziri kuri iyo ntebe nshya y'ihongerero zo imbabazi z'imana ari ubwa nyuma zihawe ibiremwa abantu nanone n'ubundi muri kino gitabo cy'ibimenyetso birindwi mu mbibi byanditse ku rupapuro rwa magana atatu mirongo irindwi aho avuga ati rero wowe uri muri wa mwanya umwe nka wa wundi adamu na eva bari barimo igihe bari muri edeni bari bafite ububasha kuko bari bafite amahitamo yabo ku giti ku giti cyabo bashoboraga kurya ku giti cy'ubugingo yandika ngo mu bugingo cyangwa se bagahitamo inzira y'ibihano yandika ngo ngo igiti cy'ubugingo edeni ya none kandi mwibuka yuko icyo giti cy'ubugingo ni kristo kandi ni mesiya umusigwa afite ijambo noneho reka dukomereze ahangaha muri buno butumwa bwitwa jambo wambaye umubiri mwibuke yuko abudamu na eva bagombaga gutegereza kugira ngo icyo giti cy'ubugingo cyambara umubiri gihinduke umuntu kugira ngo noneho babone kumuryaho ni ngo twebwe ubu turimo turasubira muri edeni kandi duhagaze turi imbere n'ubundi ya bya bindi cyangwa se duhagaze imbere ya ya mibereho kandi tukaba duhari nk'abantu tukaba dufite ndetse imana irahari n'umwanzi w'imana sekibi na we arahari hakaba hariho n'ibiremwabantu aribo kirya bari bahagarariwe na adamu na eva inzoka nayo ariko uyu munsi wa none iyo nzoka irahari ariko hari n'abandi bantu aha akomeje atubwira ndi mu butumwa bwitwa Jambo wambaye umubiri muri uno mugabane w'ubutumwa bo bategereje elia ubwo ngo ishyanga ry'abaheburariyo kuko elia niwe nteguza yo kuza ku mwami mu kwigaragaza kwe kwa gatanu ni we uzateguriza kuza ku mwami aje mu baheburariyo kandi azabasobanurira abasobanukirwe bazatahura yuko iburengerazuba azahigaragariza nk'umurabyo nyuma yaho bakamubona yongera agaruka mu burasirazuba muri cya gitabo twarimo so dusoma dutangira cyitwa iyo bakamana rya no isirayeli aho ngaho aratubwira ibyanditse ku rupapuro rwa mirongo irindwi na gatatu avuga ati ''igihe cy'ubwami bwo kwizera kwa israel ni kigera imana izaboherereza umwanozi elia uzahuza imitima y'ababyeyi n'iy'abana bawe n'imitima y'abana akayihuza n'iy'ababyeyi babo. uwo ni wuzamenyekanisha amahoro y'isi yose kandi azahoraho uwo nguwo niwe nteguza ya Mesiya w'abayahudi maryka uzabahuza ndetse agahuriza hamwe ab'isi bose'' yandika ngaho ngo amahoro arongera arandika ngo Mesiya hasi yandika ngo rero aho mwumvise uburyo yatubwiraga agati igihe muzabona uwo mugabo uzabwiriza amahoro ahamye ahoraho mwitegereza uwo muhanuzuye ntumwe niwe wakomeje n'ubundi kubwiriza amahoro ahamye ntimwumva rero uwo ni we uzaba arimo abwiriza ubutumwa bwiza bw'amahoro kandi akazaba arimo ateguriza mesiya w'abayahudi mesiya w'umuyahudi kandi uwo murimo yarawukoze noneho mutega amatwi mwumve ahangaha uko wakomeje wavuga rero nkuko abahe bazaniye ubutumwa bwiza abanyamahanga abanyamahanga nabo bazabusubizayo bakoresheje ubukozi bw'imyelayi ibiri babusubiza mu bahe kuko ubukozi bukozi bw'imyelayi ibiri nibwo bukozi bukora umurimo mu bahe ibyo ngibyo biri bugufi bigeze mu nguni kandi mu gitabo cy'ibise k'urubyito rurukuru rwa mirongo itatu niho bavuga ngo nkuko ubutumwa bwiza bwaje mu banyamahanga buciye muri Petero na paul abanyamahanga nabo babusubizayo bivuga ngo babusubizayo mu Baheburayo bakoresheje ubukozi bwa mose na heriya mu gihe ayo masezerano agisora ibyo byanditswe bya bindi nari imaze kubabwira muri uyu mwanya imitima ya nyuma ntimugahangayike mu mitima yanyu nyuma iyi mitima ya nyuma mu ijambo mwizeye nukigerere namba uhanga amaso imibereho izaba ikuzengurutse n'ibintu byose bihari kuri iyi isaha ya nyuma ahubwo wowe hanga amaso ijambo wamaze kwakira hanga amaso gusigwa kwasezeranirijwe mu gihe cy'iherero ariko gusigwa kuzahabwa umuhanuzi runaka muri we hakaza harimo ijambo mu mubiri igihe wowe uzabona uko gusigwa uzahanga amaso ubwo bukozi buzaba buri ku isi muri kino gikerezo mu gihe uzaba urimo ubona ubwo bwokozi ntukamukureho amaso ntukamukureho n'amatwi ibizavugwa n'ubwo bukozi buri mu mubiri w'umuntu ufite amatwi yo kumva ijwi ry'umwana w'umuntu mu minsi ya nyuma arimo arabagirana kandi avuga nko kumurabya uburabiriza mu ruvengerazuba uwo nguwo atega amatwi yitonze jwi kandi ntukagira irindi jwi wumva kubera ko irindi jwi iryo ari ryo ryose ryagerageza kukuvangira irindi jwi rizavuga ibintu bibonetse byose ariko ntabwo ryakwigira rivuga ijambo ry'iki gihe cy'irezo mwumve muri buno butumwa bwitwa amoko atatu y'abizera arabitubwira ku rupapuro rwa gatanu agira ati nuko rero itsinda rya mbere nabizera nyakuri kwizera kuzanwa no kumva kumva ijambo ry'imana kandi ijambo ry'imana ni kristo rero mwumvise imvuko imvugo idasanzwe yavuzwe kuri uyu mwizera mu mugabane twasomye kugira ngo ube umwizera ntabwo bisaba ko ugomba kuba uri umunyabwenge birenze nk'uko abisi batekereza ubwenge bwabo nta nubwo ugomba kuba uri umuntu wize ni ukuvuga ngo mu buryo nk'uko abisi batekereza ibirebana n'imyigire ahubwo iby'ukuri nuko utagomba kuba uri umuntu ushingiye ku kwiga mu byisi mbibi y'ubwayo ivuga yuko umuntu wavuze ibyo ngibyo yari umuntu utarigeze yiga habe n'ishuri na rimwe aho arimo aravuga peteri we ntabwo yigeze afatwa nk'umuntu w'umunyabwenge Yesaya igice cya mirongo itatu na gatanu kandi hazabayo inzira nyabagendwa iyo izitwa inzira yo kwera abanduye imitima ntibazayicamo Yesaya mirongo itatu na gatanu umurongo wa munani muri uyu mugoroba narimo mvugana n'umwe mu badiyakoni tuvuga kuri cya kiraro gishya barimo bubaka hano mu mujyi mubwira yuko hariho n'ibindi biraro binini cyane byambukiranya imigezi ndetse n’inyanja. ariko hariho inzira imwe n'ikiraro kimwe cyambuka kikava ku isi kikagiramo ubwiza icyo cyitwa inzira y'umwami yandikwaho ngwamo inzira umuhanda ikiraro cy'umwami kandi iyo nzira ntizanyurwamo n'abanduye imitima kuko iyo ni inzira yubatswe yahariwe na kirisito umwami wacu nuko rero petero ahagaze aho ngaho yari umuntu utarigeze yiga ariko yari yarabonye ijambo ry'umunsi we kandi rihamirijwe rigaragajwe kuko imana yari yasezeranyije yuko kuri uwo munsi hazaboneka umwe uzahaguruka hagati muri bo akazi aba ari umuhanuzi nuko Petero kuri we byari bigoye kuba yabyizera kuko yari yarabonye abiganye benshi ariko igihe yabonye by'ukuri ijambo nyakuri ry'icyo gihe cye kandi abona kugaragazwa nyakuri gukiranuka yahereye ko yemera mu mutima we amenya ari we ni nayo bavuze ati mwami twasanga ndewundi ibyo byabaye igihe abantu benshi barimo bagenda bicamo ibice bagana mu kuba abizera yandika ngo icya mbere abatizera cya kabiri n'abigira abizera yandikaho icya gatatu ayo ni amatsinda atatu yose yari aho ngaho ahagaze muri abo bantu benshi abizera abigira abizera ndetse n'abatizera abo bose bari aho ngaho muri cya gice twanasoma rya jambo kirisito ryavuze n'iryo ryaciyemo abantu ibyo bice ariko niko byagombaga kumera ariko rero mwibuke ibyanditse mu murongo twasomye twagiye tuwusoma ni mu gitabo cy'imirongo ni ku murongo w'icumi mirongo icyenda na kane ku rupapuro rw'ijana na makumyabiri na kabiri n'ijana na makumyabiri na gatatu ni amatwi nkumve reka tubisome kugira ngo nabyo bisigare hano aratubwira ati ni mu butumwa bwitwa gukuraho inyegamo mbere y'imana ntiririnjye yuko imana izahishura ibyo kandi buri nshuro yose muteze amatwi kasete mukayumva ndize rero ko mugira kugenzura ko mu mwuka mugatahura ibyo imana irimo igerageza gukorera itorero mukabisobanukirwa n'abivuze ku mugaragaro ntimwumva uko rimwe na rimwe hari ibintu bivugwa mu buryo runaka kugira ngo bigabanye umubare w'abantu abandi bitume basohoka abandi bitume batangira gutekereza abandi bigendere ariko bigakorwa ku bwende niko bigomba kumera birashoboka ko bamwe ndetse bavuga bati none se urashaka kumbwira yuko ibyo ngibyo imana ibikora ku bwende ku bushake yego rwose niko bimeze ibikora ityo yarabivuze nka cyagiye hariya afite ibihumbi n'ibihumbi bari kumwe nawe arabwira ati ni nimutarya inyama z'umwana w'umuntu cyangwa se umwana w'imana ngo umunywe n'amaraso ye nta bugingo mugira ngo buhame muri mwe mbega imvugo yari ikomeye wibwirakurinde none se utekereza ute ko umuganga cyangwa se undi muntu w'umuhanga yatekereza ate imvugo nk'iyo ngiyo umuntu wari ufite ubukozi nk'ubwo ngubwo akavuga ngo murye inyama ibyo ni byo abantu barya inyama z'abantu ngo tumwe n'amaraso y'abantu uwo ni vampire muri ayo magambo arashaka yuko tuba abantu barya inyama z'abantu tunywa n'amaraso yabo nuko abantu bamuvaho kandi hari abantu bari kumwe nawe mu bukozi nka mirongo irindwi bari baratoranyijwe arababwira ati “Muratekereza iki mwatekereza iki mubonye umwana w'umuntu azamuka asubira aho yahoze aho yaturutse ntiyabasobanurira Ntabwo yigeze abasobanurira bahora yaje kubikora hanyuma we gusa yarabivuze gutyo gusa ni yabibajije abo bakozi b'imana mwumva yuko hanyuma nibwo yakomeje kugenda babwira ibindi bikomeye bikakaye kandi hariho n'undi mugabane hagiye itsinda igihe yavugaga igihe yavuze ngo utarya inyama ze ngwamwe n'amaraso ye uwo ngo nta bugingo agira ngo buhame muri we hari itsinda ryari riri kugenda nyuma yaho aza kuvugisha abakozi b'imana nkumva arababaza abo bakozi b'imana bari basigaye ati mwebwe byagenda bite mwatekereze ikimuhanya umwana w'umuntu asubira aho yaturutse'' nyuma urumva ko nabwo bwo yari ababwiye ibindi bikomeye byimbitse nta gushidikanya abagabo baravuze bati ''uretse gatoya twasangiye nawe twarubanye nawe twaryamye hamwe nawe tuza aho yavukiye ndetse twanabonye'' ntaho yaturutse ntigutuye umugabo aya magambo avuze arakomeye bibiriya ivuga yuko bahagaritse kugendana nawe mwumva yuko ibyo byose ntabwo ari ibintu bishya ahubwo ni nk'uko byagenze mu gihe cya yesu hariho abakozi b'imana bari kumwe nawe basangiye nawe bagendanye nawe barobanye nawe bakoranye ibyo byose ariko bahagarika kugendana na yesu kubera ko ntibuke ko byose byisubiramo ariko bikisubiramo mu bantu bashya abantu bo mu gihe cya none igihe cya none ni nabyo birimo birakorwa none rero mubyo birimo biragaragara uyu munsi wa none ni ugusozwa ko kuza ku mwami kandi nawe ibyo urimo urakora none ni nabyo wakabaye urimo ukora mu gihe cya yesu kirya gihe wehe ushatse wakwibonayo naho ariko wirebye mu byanditswe irebe wibone mu ndorerwamo y'ijambo urebe ibyo urimo urakora none maze ibyo ngibyo urimo urakora ubijyane ubirebe urebe ngo ni bande babikoze nk'ibikoresho n'ababishyize mu bikorwa kirya gihe babandi bakoze nka bya bindi neza neza urimo urakora ahuhera ko ukibona mu byanditswe aratubwira bibiriya ikavuga yuko bahagaritse kugendana nawe baramusiga baramuta hasigara cumi na babiri yatoranyije cumi na babiri umwe muri bo yari se sekibi nuko arangije ahindukira na bo cumi na babiri nta n'umwe washoboraga gusobanura ibyo yari amaze kubabwira ni gute umuntu yarya inyama ze n'amaraso ye ese ni gute yamanutse kandi yaravukiye isi ntabwo bashoboye kubisobanukirwa ni uko yesu abwira abungaho cumi na biratu namwe murashaka kugenda nibwo intumwa petero yavuze yamvuga ikomeye ati mwami twasanga nde wundi ntimwumva kubera ko twebwe tunyuzwe nawe wowe gusa kandi ni wowe ufite ijambo ry'ubugingo bujyanye n'iki gihe cya none yandika aho ngaho ngo ejo hatambutsa n'uyu munsi wa none ibi byose yagiye yandika kuri uyu murongo byose murabifite kuko twara ibisab' inshuro nyinshi mwumva bo ntabwo bashoboye kubisobanura kandi nawe kwizera ntiwagusobanura ni ikintu uba wizeye kandi aba ari ikintu gitsinda gihe gitsindagiye kugeza ubwo nta kintu na kimwe cyagukura muri uwo mwanya kugeza ubwo nabo bari bazi ko yujuje iryo jambo ryanditswe kandi ryanasizajwe muri icyo gisekuru aricyo gisekuru cya mesiya ni ubuvuga ngo we yari yujuje ibisabwa none rero yashoboraga gukora iki bashoboraga gusubira muri ya matorero akonje aho baturutse twasanga nde wundi by'ukuri twasanga nde wundi ariwe ufite ijambo ry'ubugingo ntago bashoboraga kuba babisobanura ariko bakabyizera nkumva maze yesu akabwira ko ibyo yabivuze kugira ngo agabanye umubare w'abantu nkumva kugeza ubwo yatsigaranye itsinda gusa rito muri abo bose cumi n'umwe nibo bari barasobanukiwe by'ukuri uwo yariwe yandika aho ngaho ngo umuhanuzi umubiri wa kimunda bo bari bazi ko we yari imana yandika ngo ngo umuhanuzi umubiri wa kimunda umubiri wa kimunda isomo rijyanye muri kino gitondo ni ugushyiraho cyangwa se gukuraho igitwikirizo cyari gikingirije imana kuko imana yagiye yihisha hirya y'inyega muri buri gisekuru muri mu bisekuru byose ariko iteka ryose rikaguma akiriya mana mwumva iyo yihisha abisi ikihishurira intore zayo nk'uko byagenze muri ya minsi y'abigishwa rero ahangaha mwumve ahandi twari twagarukiye ku rupapuro rwa gatandatu mu butumwa bwitwa amoko atatu y'abizera ahangaha akomeje atubwira ati amagambo kirisito yababwiye yaciyemo abantu ibice ariko niko byagombaga kumera kuko we yari umuntu wigitangaza ngo yakizaga abarwayi yabaga ari umuntu mwiza ariko ageze mu myitwarire n'imico yabo ni myigishirize yabo ibyo nibyo byatandukanyije igikanka ni ingano mwumva igikanka cyari gitwikiriye gusa ingano ntabwo igikanka aba ari ingano kandi ntanu nicyo cyakoreshwa kindi kuko muri cyo nta buzima buba burimo ariko mbere na mbere ntago kuko biba bifatanye ntago byagumana ibihe byose ingano niyo turimo tuvuga ngo umutima w'ingano arangije shushanya ngo ibirikomeza imfuruka n'ibisekuru ahavuga ngo ntabwo bizaraganwa n'ingano aho ngaho shyira agafureshi kerekeza mu mibiri ikomeze imfuruka petero yari ahamirijwe neza yuko ubu nguwa ari mesia nuko rero ntacyo byari bivuze ibyo abandi bose bavugaga ntabwo yitaga ku byo umutambyi mukuru yavuga simoni petero we ntabwo yitaga ku byo idini ryavuga kuko yari ahamirijwe we muri we neza cya gihe igihe christian yababajije ati ese abantu bavuga yuko ndinde bo baramusubiza bamwe bavuga yuko uri muhanuzi abandi bakavuga yuko yari umwe muhanuzi ba kera wazutse abandi bakavuga yuko ari mo cyangwa se eriya nuko nawe warababwira ati nawe umwebweho muvuga yuko ndinde maze nibwo simone peteri yasubije ati wowe uri kirisito umwana w'Imana ihoraho aramusubiza ati urahirwa simoni mwene yona kuko atari inyama umubiri n'amaraso bisaba ibigwishuriye ibyo ntabwo wabyigiye mu gitabo cyangwa se mu mihango runaka cyangwa se kateshizime ahubwo wabihishuriwe na data wo mu ijoro rero uwo ni we mwizera nyakuri kuko yari afite igwishyurwa guturutse mu mwuka kw'ijambo ntimwumva uri simone kandi kuri urwo rutare ni guhishurirwa ku kumenyesha uwo ari we aho n'uwo nzi ubaka itorororyange amarembo y’ikuzimu ntazarinesha yandika ngo ngo guhishurirwa niyo mpamvu simone yavuze ati twasanga nde Yesu, yari yarababajije ntamwe murashaka kugenda nicyo gihe yahere ko asubiza avuga ati mwami ese twasanga nde wundi ko ari we gusa ufite amagambo y'ubugingo bwiteka ni wowe wenyine kandi ntabwo ari uko yari afite ijambo ry'ubugingo ryonyine ahubwo nawe ubwe yari ijambo ry'ubugingo yari ijambo ry'ubugingo simoni ahera ko abitahura mu buryo bweruye busesuye amaze kumenya ibyo n'ibyo ibyo byatumye kwizera ko ibyiringiro by'abishikama kuko yari yarahishuriwe ko ari ijambo rizima rero uwo niwe mwizera nyakuri igihe umwuka wera atari igihe umuntu runaka yabibwiwe n'umuntu runaka akabyemezwa n'ikindi kintu runaka hoya ahubwo ni igihe umwuka wera yaguha ijambo ubwaryo ukabona ijambo mu buryo busesuye rihamirijwe risohoye ukabona umwuka w'imana amanukira muri icyo gisekuru mu ijambo ry'icyo gisekuru nuko akarigaragaza kandi niba utiimana igaragaza igasoza ijambo muri buri gisekuru ni muri buri mesaje ese ni gute umuntu atari kwizera ruteri iyo amenye ibyo ruteri yari umuhindura amatwara yaje mu gisekuru cyo kugira ngo ahindure amatwara ahari. nako byagenze kuri wesireyi bagombaga kumwizera we wari ubutumwa bw'icyo gisekuru cy'itorero ni nako byagiye bigenda neza neza ibyo ni nibyo byagombaga no kuba hari umuntu wagombaga kubyizera ni naho tugeze none mu gisekuru cya rodikiyado kandi twamaze kwigishwa yuko mu gisekuru cya rodikiyado aribwo kirisito yasohowe mu itorero igihe arimo akomanga ku rugi ashaka kongera kwinjira rero mu kubona ibyo byose birimo biraba rero twamenye igisekuru turimo icyo ari cyo ubu ngubu tugeze ku iherezo ry'amateka y'isi ariko hano umutegamatwi amatwi mvu uburyo aho ngaho arimo ashyira abantu ababwira igisekuru barimo cyo gisekuru babarirwamo babarirwa muri dispensasiyo y'ubuntu bwaba mu gisekuru cya karindwi ariho muri rawudikia kandi aho niho natwe twabaye mu gahe kangana no kuva mu bihe mu bihumbi bibiri handi yavuze ko twinjiye mu gisekuru cya karindwi nicyo gihembwe cyatangiye mu mubati zose n'ibindi bintu byose byakozwe bijyanye n'izo shusho ndetse n’ingero ndetse n'ibyo byose byagombaga gukorwa bikorerwa muri ibyo byose bijyanye na dispensation y'ubuntu ariyo dispensasiyo yarangiye mu mwaka wa bibiri na cumi n'umunani urangira ndetse hatangira umwaka wa bibiri na cumi n'icyenda ariko aho mwumvise uburyo harimo habaho kwegereza k'umusozo wa dispensation y'ubuntu ni ukuvuga ngo muri ako gahembwe nibwo imana yabashije guhagarika umujinya wayo ni ukuvuga ngo ibihano by'imana byagombaga kumanuka ariko mwitegereze kubw'urukundo intore zikundwa kubera ko hari hakibura kwiyinjira mu muri mibango wa kirisito babandi babarirwa ahera ahera cyane nk'imbere mu rusengero rwo mu ari bo aribo babandi babarirwa mu gisekuru se kuri rikomeza imfuruka niyo mpamvu hakingutse icyo cyuho icyo gihe aricyo gihe ndetse kijyanye na dispansasiyo y'ubuntu kandi aribwo hisubiyemo ibihembwe birindwi bikurikirana byiruka ariko hariho mesaje umwe nanone mugatahura uburyo mu gutangira kwa kogahe imana yatanze amahirwe yo kwinjira mu irembo ariryo ryari kirisito kwe kwa mbere kugira ngo bityo umuntu yakire kuvuka gushya bityo umuntu yakire umubiri wa tofaniya wo muri demansiyo ya gatandatu rero bityo ahinduke umwe mu bagize umubiri w'ibanga w'abizera bo mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka ndetse muri dispensasiyo babarirwa ahera ahera cyane rero ibyo byose byagiye biba ariko mu buryo bwo mu mwuka kubera yuko mu mwaka wa bibiri na cumi n'umunani bibiri na cumi na karindwi bwo yatubwiraga yuko vuba bidatinze dispensasiyo y'ubuntu igiye kuzakingwa ariko aho harimo habaho gusobekerana dispansasiyo imwe irimo isobekerana n'iyindi noneho nkumvanga uko akomeje avuga igitabo ubungubu kirimo kiragana ku musozo umunsi umwe hazandikwa imirongo ya nyuma maze igitabo kibumbwe ntagiye kizongera kuba gisigaye ukundi ubungubu harimo harasozwa teyateri ikomeye filime ikomeye abamarikaho mu ijuru, barimo baritegereza ibirimo biraba byose twebwe tuzi teyateri cyangwa se filime uko imera ni bya bintu bikorerwa muri za teyateri abakinnyi bariteguye kandi turabona buri wese arimo asoza uruhare rwe twabona umubi arimo asoza uruhare rwe ni ukuvuga ngo umushukanyi umugome ari muri filime uburyo yinjirana ubushukanyi bwe kugira ngo yo ariko tukabona n'itorero ryitegurira izamurwa by'ukuri uwo ni umukino ukomeye nkumve uburyo kirya gihe hagaragaye uwo mukino ukomeye aricyo gice kirebana na teyateri ni ukuvuga ngo ya mirimo ikorwa mu ikinamico reka tubyite gutyo nyuma yaho aho ngaho hakagenda hagaragara iyo kinamico yose uburyo igenda ikinwa tukabona yuda mu ruhande rumwe tukabona na yesu mu rundi ruhande akagenda nyuma yaho nyuma yo gukora ibyo yagiye guhimbahimba byose yaje guteranya aba bandi bose hanyuma baraza hanyuma baza no kumushaka kugira ngo bamufate basoze rwarubanza ntimwumve aho ngaho murabona uburyo ibyo byose byabaye byose si yendo byarimo bigenda bisohorezwa muri icyo gice barimo basoza kirebana n'iyo kinamico yabo cyari igice kirebana n'umushukanyi umugome ariko mu rundi ruhande hari itorero abigishwa barimo bitegurira kwakira amasezerano yari ajyanye na kiryagira naho rero muri kino gihe cya none kiherezo n'ubundi nibyo n'ubundi byongeye kwisubiramo ni bimwe hazaboneka bamwe baza barimo bitegura bitegura nk'uko byavuzwe ahangaha muri muri iki n'amico muri iki gikorwa kigali hazaba hari abakinnyi babugenewe hari abaza bari mu ruhande rw’umurimbuzi umugome nk'uko yabivuze haboneke n'abandi mu rundi ruhande baza barimo bitegurira izamurwa noneho mwibuke yuko twebwe tudafite gusa abarimo bareba ibyo byose birimo birabera ahangaha abantu kubera ko ubungubu noneho ibintu byose birimo biragaragara kandi haragaragara mu buryo busesuye abantu bahari bakina ni nko mu ikinamico nka kwa kundi abantu bicaye barimo bareba ibirimo biraba mu ikinamico niko abantu mu gihe barimo bagenda basohoka by'ukuri hari aho umucyo ugenda umurika usohotse umucyo ukamumurikaho mu gihe havuzwe nk'umuntu runaka undi agasohoka icyo gihe ni umucyo uba umumuritseho kamera ikamwerekeraho n'umucyo ukamwerekeraho iby'uwo muntu byose bikagaragara biba biri aho ngaho muri iyo kinamico mu gihe abantu baba bicaye bo batuje barimo bareba barimo bitegereza barebe iyo kinamico yose no mwibuke yuko hariho abantu barimo bareba baha ku isi hariho n'abarimo bareberera mu ijuru nabo kandi bari mu ituze kubera yuko mwibuke ko igihe ikimenyetso cya karindwi cya cyayishuwe haba ituze mu ijuru bo barimo barareba iyo kinamico yose kandi barimo barareba umugabane urebana n'umugome umushukanyi ariko bakareba n'igice kindi kirebana n'aba bandi bose barimo bitegurira izamurwa noneho mwebwe mwabibona uburyo mw'ikinamico baba barimo bayireba abarimo bakora igikorwa runaka mu mwanya umwe ugize igikorwa agiye gukora niwe bamurikaho umucyo mwinshi cyane ariko nimwitegereza uwo mucyo ugenda ugabanyuka ugabanyuka ugeze mu nguni kugeza ubwo ureba ndetse nuhagaze hariya kandi uwo nguwo nuba ari mu kindi gice twavuga ngo ni uruhande reka turwite uruhande arimo rwa beza babandi bitegurira izamurwa ariko hakagaragara n'abandi bahagaze mu ruhande rw'umwanzi umushukanyi ariko rimwe na rimwe ntube watahura abe ari bo k'umucyo ugenda ubavaho nubabango ngo ngiyi buri wese agezweho ni nk'itegeko aba agomba guca mu gikorwa runaka muri iyo kinamico ntawe ushobora kwihisha kurebwaho n'uwo mucyo uba urimo umurikira abakinnyi kugira ngo buri wese akine uruhare rwe byose biba birimo bifatwa amajwi n'amashusho kandi bikagaragara birebwa na ba bandi barimo bitegereza iyo mikino ntabwo waba wakira umwijima nka kwa kundi bivugwa igihe umuntu yinjiye mu cyumba ukumva urusaku nuko ukuntu bigenza no muri teateri niko bigenda iyo winjiye mu cyumba harimo havuga urusaku rw’ibinyenzi ngaho n'ibindi byose aho ngaho icyo ugomba gukora ni igihe bagomba kuza umukinnyi cyangwa se urimo yitegura cyangwa se yaba mu ruhande rw'umwanzi ugomba gukina ntago aba agomba kwihisha umucyo uba uri aho ngaho umumuritseho aho ngaho ni nako bidakwiye bitanashoboka kwihisha umucyo w'izuba izuba ryo gukiranuka aribwo bukozi bwa mose na naeliya aribwo bukozi biciye muri bwo imana izaba irimo itanga ubuzima agakiza izaba irimo iha ba bandi bose barimo bitegurira izamurwa bahabwa kwizera ko kuzamurwa ntimwumva azanye agakiza mabaye ni ukuvuga ngo azabazanye izo mbuzi zo kugira ngo bahabwe kwizera ko kugira ngo bahabwe gukira kwabo mu mwuzuro kugira ngo bakire kwizera ko kuzamurwa kugira ngo bahabwe ubumenyi butuma babasha kwakira umubiri w'iteka ryose kandi uhawe ubwiza kandi ntago bishoboka kwihisha izuba noneho ibyo turabivuga dutyo tubivuze muri iyo mvugo nk'uko nawe yabaye nk'ubirondora kugira ngo dusobanukirwe uburyo bigenda muri iyo kinamico nk'uko babibuze aho ngaho twabona abakinnyi buri wese agenda asoza uruhare rwe ni ukuvuga ngo buri wese afite uruhare rwe twabona umubi arimo asoza uruhare rwe ni ukuvuga ngo umubi umushukanyi muri iyo kinamico uburyo yinjira ni ubushukanyi bwe kugira ngo ashukane ariko nanone tukabona itoro ryitegurira izamurwa kandi icyo ni igikorwa gikomeye aho ngaho twahabona kugaragara kw'imana kurimo kugaragazwa kandi gusohoza icyo gikorwa cyahishuwe ahangaha no muri ko ariko bizamera mbega igihe twagenewe kubamo ni igihe cy'ubwiza cyane abantu bo mu bisekuru byose bifuje kubaho muri kino gihe cya none abantu zo mu isezerano rya kera bifuje kuzabona kino gihe ariko ntabwo bigeze bahabwa iryo hirwe yandika aho ngaho ngo bose bifuje kubaho muri kino gihe cya none rero by'ukuri rero by'ukuri uwo ni umwizera kuko yamubonye aramwizera aravuga ati twebwe duhamirijwe neza yuko ari wowe kirisito Mesiya, ijambo ry'imana rijyanye n'uyu munsi wa none kandi turakwizeye ubu kandi ubone wari umwizera nyakuri yandika aho ngaho ngo umwizera nyakuri noneho ahangaha mwene ndahita wiriya amakomeje atubwira ati ngo tumwe bwitwa ijambo wambaye umubiri aravuga ati nuko rero ufite ugutwi ko kumva niyumve ijwi Yesu isa muri kino ry'icyorezo rero komeza utege amatwi iryo jwi iryo jwi ariryo rizaturuka mu ijambo ryambaye umubiri kwihererereza uryikinye ijana cya makumyabiri riciye mu muntu uwo iryo jambo rizambara mu mubiri muri kino gihe cy'iherezo tube duteze amatwi neza muri iyi saha turimo kubera yuko hagiye gutangira gukurura kwa gatatu kure kugenewe ubugingo bwaboshywe kandi ukura kwa gatatu ni ubukozi bw’abazimi badafite ibyiringiro kuko iryo ni ijambo ry'imana ukura kwa gatatu kuri hafi gutangira ku bazimiyeri ni ngombwa ko tuba twiteguye neza muri iyi saha turimo hazabaho amajwi menshi ariko hazabaho ijwi rimwe ry'ukuri ijwi Yesu kirisito riciye mu ijambo ryamaze kwambara umubiri iryo ni ryo jwi intama zizatega amatwi intama ntago zatega amatwi amajwi y'abandi kuko ritajwi ritazi amajwi y'abandi ahubwo izi ijwi Yesu kirisito avugira muri marike mesaje we nyuma uzakandagira ku isi ijambo rikazaba ryamwambayemo umubiri ijambo rizambara umubiri ku iherezo ry'ikinyabijana cya makumyabiri muri uyu mwanya nibwo yari arimo abivuga mwumvangaha muri izi mvugo yarimo akoresha ibyo ngibyo kandi bizaba bihuje neza n'ibyabaye mu myaka ibiri yatambutse rero tube turi maso twitegure muri iyi saha turimo imbere gato y'aka ati iteka ryose habanza imbuzi zivuga ziburira ibigiye kuba kugira ngo twitegurire uwo mwanya kandi namaze kubibabwira hambere kugira ngo imitima yanyu mutazayihagarika kugira ngo mutazagira ubwoba muri iyo saha iyi ntago ari isaha si umwanya wo gutatana ahubwo ni umwanya wo kungurura ubumwe cyane turimo tugaburirwa ubwatsi butoshye ari ryo jambo ry'imana rya kinoge cyacu ni ukuro tube twiteguye muri iyi saha kubera ko ijambo rizambara umubiri kandi bino bintu byose bizaba muri ubwo buryo iryo ni ijambo ry'imana kubera yuko ubu turi mu gihe wubwa ijambo rizaba ryambaye umubiri ririba urengerazuba ijambo wambaye umubiri iryo ni ijambo ry'imana rijyanye n'iherezo ry'ikintu cya makumyabiri twese imana idufashe muri iyi saha ya nyuma ariyo saha turimo imana iturinde marike w'umwami wa undi nuteri nkambi iruhande rw'aba bandi bose bamutinya aturwanirire muri iyi saha ya nyuma tugezemo kandi ntakemere ko tuzavangirwa muri iyo saha rero nimukomeza gutega amatwi mukitondera ijambo ntabwo muzavangirwa ariko amatwi yawe n'amaso yawe n'uyakura ku ijambo ukajya gutega amatwi ibindi bintu bitari ijambo rijyanye n'isaha cyangwa se amaso yawe ukayahanga ibindi bintu bitari ijambo ry'iyi saha hashingiwe ku buryo byasezeranijwe ko ijambo rizaba ryambaye umubiri uzavangirwa mwazavangirwa mwazahagarika umutima ndetse mwazagushwa n'ijambo muri iyo saha ari ryo buye risitaza ndetse ibuye rigusha noneho mwibuke yuko bidakwiye gukura amaso ahari ijambo mu gukura amaso kuri bya bindi byose twabwiwe kandi byamaze kuvugwa ugakura amaso ku butumwa bwa mwene data William buranamu ndetse n'ubwa mwene data William soto Santiago ariho batubwiye yuko mu ihema rinini garanka arupaki de ariho hazaba harimo habwirizwa hazaba harimo hamenyekanishirizwa ubwo ari cya karindwi hakaza barimo hamenyekanishirizwa guhinda kw'inkuba ibyo byose bizaba birimo bihishurwa no guhinda kw'inkuba ndetse n'ibindi byose bijyanye no kwizera ko kuzamurwa rero gukura amaso aho ngaho ukayerekeza ahandi hantu ibyo ngibyo ni ukwinjira mu idini abantu bose badahanze amaso ijambo yashinga abo bose bazaba barimo bagenda binjira mu idini kandi ibyo ngibyo ni urupfu mbere na mbere urupfu rwo mu mwuka nyuma yaho bigakurikirwa n'urupfu rw'umubiri ufatika rero ibyo ngibyo ni ibintu by'akaga bikomeye cyane muri kino gihe aricyo gihe turimo none ntago bikwiye guhinduka idini kandi igisekuru kibera rikomeza imfuruka muri dispensasiyo no, y'ubwami ntabwo hazahinduka idini kuko imana yahasize ubukozi bwa mose na eriya ahangaha akomeje atubwira ati kubera ko ijambo ryambaye umubiri rizaba riri ku isi kugira ngo risoze ndetse no kugira ngo hasozwe intego y'imana ijyanye n'ikigihe cy'iherezwe ijambo ryambaye umubiri rijyanye n’iherezo ry'ikinyijana cya makumyabiri abantu bamwe na bamwe batekereza yuko niba bababara cyane bari mu nzira y'imana bari muri gahunda y'imana mu gihe ubwo umuntu aba ariho ari muzima bakibwira yuko bidakwiye kwinjira muri gahunda y'imana kujya mu nzira y'imana mu gihe umuntu aba arimo mu butumwa bwa bundi twarimo dusoma bwitwa imbuzi zibanziriza ibihano imbuzi nyuma zigakurikirwa n'ibihano reka turebe ku rupapuro rwa mirongo ine aho ngaho aratubwira ati ese mwebwe ni mu mukunda ku rupapuro rwa mirongo ine na mirongo inani ese mwebwe ni mu mukunda nimutekereze abo turi bo mwitegereze uburyo tugeze kure mu nzira nshuti zanjye nimwitegereze murebe inyuma aho ngaho zanzira zakiryagiye muri irya minsi ya ruteri wisireyi handi mu bisekuru mwitegereze n'ahangaha noneho aho tugeze neza neza tugeze hano mu mpinga ya piramide mu gasongero ka piramide ashushanya aho ngaho iwe rikomeza imfuruka ritoya nimwitegereze ahangaha aho imana yabagerageje ari nabyo bibiriya yahishuye mu buryo butunganye biciye mu bimenyetso birindwi aha mwumvise uburyo mwene atabura inama avuze yuko bo bageze mu mpinga mu gasongero ka piramide kandi we ni mesaje w'igisekuru cya karindwi numva uburyo yijyanye akigeze aho ngaho mwumve uburyo ba mesaje bagenda bigaragarizamo muri bo hakagaragarizwamo ibindi kandi ibyo byose bikagira gusozwa ku buryo bwinshi kandi dutegereje gusa bwabwire uburindwi yandika ngo guhinda kw'inkuba neza neza aribyo bizaza kwiherezo mu kuza k'umwami maze izamurwa ry'itorero rishobora kuba ndetse mbere y'uko bucya arangije yandika ngo ngo guhinda kw'inkuba mu kuza k'umwami arangije yandika aho ngaho ndetse ngo o mbega ni ubangwa ngo mbega aho ngaho arongera arandika ngo mbere y'ikinyagihumbi mbere y'ingoma y'imyaka igihumbi umunsi w'ubwami bw'ingoma y'imyaka igihumbi muri disipansasiyo y'ubwami arangije arandika ngo inzira y'umwami ku rupapuro rwa mirongo ine na rimwe akomeje avuga ati ''mu gihe twebwe ubungubu mu buryo bwituze'' ese murimo muratahura yuko buri wese muri twebwe bizamusaba gusiga no guta ibyiyisi mwaba muzi ko umuntu wabyawe n'umugore agira iminsi ibaze yuzuye ibibazo gusa mwaba muzi yuko kubera iyo mpamvu aricyo cyatumye tuvuka duturutse muri cya giti cyo mu ngobyi ideni aricyo rupfu kandi bikaba bituma dushobora gupfa arandika ngo igiti cy'ubwenge ni umugore twebwe turi imbuto z'inda za ba mama rero tugomba gupfa rero mwibuke yuko kubera kirya gihe adamu kwa kundi yagiye kure y'imana akajyanwa kure y'imana no kujya gutega amatwi eva we byatumye atakaza uburenganzira ku bugingo bw'iteka ryose kubera gutega amatwi ijwi ry'umugore nano mwibuke imwe mu mirongo cyangwa se bimwe mu byanditswe na mwene data william handi yanditse yuko iyo umuntu agiye kure y'imana aba agiye gutega amatwi cyangwa se aba yateze amatwi cyangwa se aba ari bwumve akumvira ijwi ry'umugore ibyo byabaye kuri yahabu kirya gihe yateze amatwi ndetse akurikira inzira ya yezeberi arangije yandika ngo ngo igiti kimenyesha ubwenge ni umugore niyo mpamvu tugomba tugomba ndetse kwirinda cyane kugira ngo ibyo byose hatagira umuntu n'umwe uzabyuzuza cyangwa se uzabishyira mu bikorwa cyangwa se ntibigashyirwe mu bikorwa n'umukozi w'imana cyangwa se iteraniro runaka twebwe turi imbuto zituruka mu nda ya ba mama rero tugomba gupfa tugomba gutandukana n'ubwo buzima umusore ushaje ntatandukaniro umugabo n'umugore nubwo yaba ashaje akageza ejo ese yazakomeza kubaho kurenza imyaka y'umwana icumi cyangwa se cumi n'itanu byanze bikunze apfa mbere y'uko bucya yaba umwana cyangwa se n'ushaje noneho ikibazo ni iki ngiki ese ni iki urimo urakora none ahangaha noneho mwere adataburiya makomeje atubwire ati nimwitegereze mwitegereze murebe abatari mu nzira y'imana nabo bahura n'imibabaro bagahura n'imibabaro badafite isezerano ry'ubugingo bwiteka ni iki byamarira umuntu guhirimbana adafite atari mu nzira y'imana nyuma yaho akazazimira iteka ryose ni iki byamara umuntu kuba atarigeze ababara ibyiza ni ukuba umuntu yababazwa igihe gito hano ku isi nyuma yaho umuntu akazanezerwa iteka ryose nuko rero imibabaro yacu izamara agahe gatoya ariko umunezero wacu uzaba ari n'iteka ryose kandi ibyo ngibyo bitwongerera imbaraga ibyo bikaduha umwete ndetse wo kuvuga tuti kabone n'ubwo ibyaza byaza byose mwami mfasha kubera yuko kabone n'ubwo nahura n'imibabaro ariko ni byiza ko nababara nkahura n'imibabaro ariko mpagaze mu nzira yawe kuruta kuba hanze y'inzira yawe ibyiza ni uguhura n'imibabaro ufite isezerano n'ibyiringiro by'ubugingo bw'iteka n'umunezero ndetse n'ibyishimo by'iteka ryose kuruta kuba wababarira muri iyi si n'ibibazo byose byuzuyemo nta byiringiro ufite byo kuzabaho iteka ryose ariko rero mu kwihangana kwanyu aho niho muzacungurura ubugingo bwanyu uruka makumyabiri na cumi n'icyenda ibyo byose bizagenda bityo kandi ijambo rizatwereka bino bintu byose kugira ngo tutazigera dutungurwa muri iki gihe aricyo turimo nuko rero tuzi yuko ijambo ryambaye umubiri rizaba ririmo rirabagiranira rigaragarira iburengerazuba nk'uko umurabyo umera ku kwezi k'ikinyabijana cya makumyabiri aho niho hazabera tubambwa kwa kabiri ku ijambo ryambaye umubiri ariko mu buryo bwa kinogeye cya none mu buryo bugezweho none kandi tuzi yuko wenda nyuma yaho muri iyi minsi tuzabasha kubisoma aho ahatubwira yuko muri ubwo buryo bushya ibyo bikorerwa ku bicaniro ku gicaniro imana ibaho imigisha ni mu buryo bushya ndetse mu buryo bwa kino gihe cya none ijambo wambaye umubiri imana ibahimigisha kandi imana ibarinde reka mbasigane bundi bushya na mwene Data miguel berimudeze marine kugira ngo asoze umwanya we ujyanye na kino gitondo bityo nange ahangaha niho nsoreje muri kano gatabo mfite hano mu ntoki icyuho cy'imyaka makumyabiri harimo ibintu ingirakamaro cyane bikubiyemo kandi buri nshuro yose muzamurimo munyura mu mwanya wose ugoye muri iyo saha igoye igiye kuza kandi ibyo byose nababwiye bikazaba birimo bisohora mwebwe muzarebe iyi foto yo kuri kano gatabo aho nzamuye ukuboko kwanjye urutoki rumeze rucya muzibuke aya magambo avuga ngo nari narabibabwiye mbere nari narababuriye rero iki ni kimwe mu bitabo bya nyuma cyitwa icyuho cy'imyaka makumyabiri turimo turasoza icyo cyuho rero iyi niyo foto aho yari afite urutoki arimo arwerekana atya rero ibyo ngibyo ni nako bimeze kuko we aho ngaho yarimo atwereka yuko kizaba ari igihe kimeze nk'icyo mu gihe ubwo ijambo jambo cya gihe ubwo jambo yabambagaga ariko ububwo bizakorwa mu buryo bushya bwa kino gihe cya none imbere gato ya ubwira ati iteka ryose iyo hagiye gusohozwa ikintu gikomeye habaho ibintu ibitekerezo bya muntu bitakwakira kuko baba bataratekereje ko ibintu nk'ibyo ngibyo byaba kugira ngo hasozwe gahunda y'imana ariko rero gahoro gahoro uko hagenda habaho ibintu bitandukanye runaka niko muzagenda mubona uburyo icyo gihembwe kizasohora ari cyo gihembwe nababwiye kitari cyaba mbere yuko icyo gihembwe gishyika hariho ubutumwa bwinshi butandukanye bw'integuzi yo kuza kwa kabiri k'umwami ubwo butumwa bwadufasha gusobanukirwa ibirebana n'icyo gihembwe narimo mbabwira urugero nabahabwe ubwo butumwa ni ubutumwa bwitwa ubugingo buri mu nzu y'imbohe none abasigwa bo mu minsi y'imperuka n'ubutumwa bwitwa kuregwa ubwo butumwa bwose buvuga ku gukurura kwa gatatu n'ibintu byose bizaba kuri ubwo bugingo bugiye kwakira ubuhamya ariko ubwo bugingo bukakiri wahamya butari ubwagakiza ahubwo kugira ngo wahamirizwe ibihano by'imana barimo babwirwa umunsi wo guhura kw'imana yacu nanone musome ikimenyetso cya kane ikimenyetso cya gatanu ikimenyetso cya gatandatu n'ikimenyetso cya karindwi ibindi bimenyetso byose mwabisoma ariko ibyo ngibyo maze kuvuga ni ibimenyetso bijyanye n'igitabo cy'ibyashuwe bizaba bizabaririmo bisohora muri iyi minsi y'imperuka ariyo minsi turimo nuko rero nababwiye ubutumwa bumwe na bumwe ubwo mushobora kuba muhugiyemo mubusoma muri iyi minsi ya none kandi munumvamo uburyo ibyo byose nabamenyesheje bizaba birimo bisohora kandi ibyo ngibyo izo ni nazo mbuzi mbahaye muri iyi minsi nimusome ubwo butumwa kandi bityo mube muzi mube musobanukiwe ibyo byose imana yavuze ndetse yahanuye ko bizasohora muri kino gihe cyerezo muri kino gihe aricyo gihe none turimo ubwo ubwo hahari ikinamico ndetse n'abazayikina bose kandi iyo kinamico irimo irasohora ubungubu irimo iraba nubwo ngo yaratangiye yatangiye gukinwa kandi harimo haragaragara umurimo wa buri wese mu bakinnyi harimo haragaragara yaba itorero ryo rimwe ryitegurira kuzamurwa hakagaragara ndetse na ba abashukanyi abateza ibibazo cyangwa se abateza akaga ahangaha imbere gatoya akomeje atubwira ati ni muri buno butumwa n'ubundi agira ati yesu yasengeye abigishwa be asengera intama ze kugira ngo imana ibarinde muri ya sahihigoye imana irinde abana bayo ba bandi bose bari barakiriye ubutumwa bwe muri kiriya gihe none natwe twageze mu gihe kimeze nk'icyo gihe cy'ibyabaye rero nzabasengera cyane niringiye ko namwe mwansengera cyane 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 mukansengera nanjye ibyo ni nibyo nanjye mbabwiye mwebwe nanjye nzaba ndimo mbasengera mwebwe namwe kandi munsengere cyane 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 munsengere kuri jyewe izaba ari isaha igoye iyaba ntabwo ashoboye kuyikwepa nkayirinda ariko gahunda y'imana ntiyigire ikibazo nakagerageje kuyikwepa ariko hashize imyaka Imana niba koko nabasha kubicika ndetse no muri iyi minsi najye nifuza kuba nahunga nka kwepa ubuko zimana yashyizemo ariko sinabishoboye guhunga niba nashobora guhunga rero bikazasohora bityo icyo nifuza ni uko imana yamfasha noneho ahamwumvise uburyo imvugo arimo akoresha muri uyu mwanya ni uko imana yereka ba mesaje bayo ntago ibyo ibereke bibereke icyarimwe ahubwo igenda ibahishurira gahoro gahoro ibakingura gusobanukirwa ariko ahangaha ibyo yarimo avuga yarimo avuga yerekana ibizaba birimo binyurwamo na mesaje wa nyuma uzaba ari ku isi ari muzima mu mubiri wa kimuntu kandi muri we harimo herekanirwamo ibi byose bizaba birimo biba muri kino gihe cya none aharavuga ati yesu muri irya saha Yumvise ari wenyine n'ababigishwa yari yasabye ko bamuherekeza bakamusengera barasinziriye barisinzirira ntibamusengera njyewe ndabinginze mwebwe kugira ngo musengere cyane amajoro yose mbere y'uko mujya kuryama mujye munsengera cyane munsabire ku mana kugira ngo inyongerere imbaraga muri iyi saha ya nyuma ariyo saha turimo iyi ni isaha igoye kuri yewe nzi yuko nashobora kuyicika kabone nubwo nagerageza inshuro nyinshi ariko sinabishoboye Aha noneho mwumve nabwo uburyo umwuka w'imana arimo avuga ahangaha mwumve imvugo arimo akoresha nk'uko bivugwa mu byanditswe byera yuko abahanuzi bagiye bavuga bahumekewe ndetse bakavuga imibabaro yose iyo Mesiya kirisito yagombaga kuzahura nayo ndetse n'imibabaro yose n'uburibwe yagombaga kuzagira ibyo byose babivugaga nk'aho ari bo bizaba birimo bibaho cyangwa se bakaza barimo banyura muri ibyo bihe cyangwa se bakazabicamo imbere rero ibyo byose birongera bikagaruka nanone muri kino gihe cy'iherezuhu kandi aya magambo nanjye ndababwiye noneho mutega amatwi nkumva ahangaha uko akomeje avuga imana ntabwo yigeze yifuza kunkuraho buno bukozi ngo ibushyire mu wundi muntu kandi nabwombye gukomeza nkataje imbere ntahanze amaso ibibazo n'ibipimo n'ibigeragezo ahubwo nkamenyekanisha ubutumwa bw'imana bujyanye n'uru rungano rw'abantu ba none byarankomere ariko imana yaramfashije nkumva uburyo mesaje nta buryo nta n'inzira yagereka ku wundi ibiba byaramugenewe kugira ngo asoze, ibyo byose nk'uwo mesaje aba agomba gusohoza buri kintu cyose imana yageneye uwo mesaje akazagisohoreza hano ku isi ni nka yonasi yona mwitegereza uburyo we ntabwo yashoboye kuba yahunga ngo akwepe ryategekwe yari yategetswe n'imana ko akwiye kujya ininewe kugira ngo ajye kubwiriza ibihano by'imana nta buryo yashoboraga kubikwepa ngo abicike wenda nareba niba twabona umugabane uvuga kuri ibyo ni mu butumwa reka ndebe niba ari ubungubu bwitwa ngo kuburirwa kubanziriza ibihano n'ubundi ni muri buno butumwa ariko ku rupapuro reka dusome duhereye ku rupapuro rwo makumyabiri na gatanu mugira icyo mwumva hano ahavuga ati rero ahangaha tumva yuko abantu uzi ibyo bavuze byose bagiye babivuga kandi ibyo bavuze byose byarasohoye niba uburakari bw'imana bugomba gusukwa ku bantu hariho ikintu kimwe gusa ashyira utudomo dutatu niba urya muhanuzi yaravuze yuko hari ikintu runaka kizaba hariho ikintu kimwe gishobora guhagarika gishobora guhagarika ukuboko kw'imana kandi uko ukwihana kwihana imbere y'imana nicyo kintu kimwe cyonyine gihagarika uburakari bwayo noneho ntukabitegereze ntugategereze uburakari bwayo bikore kandi ubikore mu buryo butunganye butunganyeimana yo kizigera ivuga ezekiya yamenye yihuse ashyiraho utudomo dutatu yari umugabo muzima mwiza ariko imana iramwira iti igihe cyawe cyashyitse ezekiya ngomba kugutwara ngiye kukuzamuka hano hejuru mujyane rero shyira ku murongo ibyo mu rugo rwawe nuko arangije aravuga ati gukora ibyo bizanwa imyaka cumi n'itanu mwami ntiwumva rero wowe ashyira utudomo dutatu nzi yuko ngomba kugenda ariko bizanwa imyaka cumi n'itanu gushyira ku murongo urugo rwanjye ntabwo nabikora muri kano kanya ntabwo nigeze mbona igihe gihagije cyo kubikora ntabwo nabikora mwami nyemerera nongere mbaho mbeho indi myaka cumi n'itanu kugeza ubwo ibyo byose unsabye nabikora ntabwo urugo rwanjye narushyira ku murongo ashyiraho utudomo dutatu mwumve itegeko imana yari yamubwiye ni ugushyira ku murongo no gutunganya urugo rwe ezeke yaravuga ngo ntabwo nabikora muri uyu mwaka bizantwara igihe dore nzasubiza ibingibi nyuma dore ibingibi nabyo nzabikora nzasoza nzasoza ibyo niyemeje ku nshuti yanjye bizanwa imyaka cumi n'itanu kubikora nyemerera kugira ngo mbase mbashe kubikora binyemerere binyemerere nyongerera kandi gaheke inyongerambikore nimwumva imana irangije iravuga iti nzaba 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 umunyambabazi ariko yagombaga gupfa uko byamera kose nuko bundi bushya arongera afata ikindi gihe cye asubira inyuma muri icyo gihe cyose ntimwumva wenda byari kumubera byiza nk'iyo aza kugenda adatunganyije ibyo mu rugo rwe nabyo byari kuba byiza ibyo ni ukuri ariko yongerewe imyaka cumi n'itanu kugira ngo atunganye ibyo mu rugo rwe Ni iki yakoze yihuse rero yarabuze ati mwami dore ndimo ndatinda nkena imyaka cumi n'itanu yo gukora ibyo ngibyo waranegetse kujya ngo ushyire urugo rwanjye ku murongo ntabwo nabikora mu myaka cumi n'itanu dore hari ibyo nagujije hari ibyo niyemeje dore ibi ngibi ngomba kubikora rero yari umugabo wo kwiyemeza no gusoza ibyo yavuze kandi ijamuri ry'imana ryagombaga gusohora mu buryo ubwo aribwo bwose ibyo byagombaga kuba uko byamera kose ariko byahagaritswe agahe gatoya hari icyamuhagaritse igihe gitoya kandi muri icyo gihe cyose yaracumuyeho aravuga ati ntago nzamumanukira ariko nzazira abana be bo hanyuma ye iyo nkuru murayizi Nuko rero turatahura yuko kwihana kwihuse rimwe na rimwe guhagarika uburakari mu gihe runaka turatahura yuko ntewe imana yaravuze yarabuzitiye genda hariya ubwire uburire abumururire amurwa ubabwiruti niba utudomo dutatu mu minsi mirongo ine hari ibiza bamanukira kandi bihane igihe babonye uwo mwana uza amanutse mu nzira arimo ati dore uko uwiteka avuga aha hantu hagiye kurimburwa mu minsi mirongo ine ahantu hazarimburwa kabone n'umwami abyumvise yategetse ko mu gihugu hose biyiriza ni mwisiga ivu mwicare mwikunenge mwivu mwambare ibigunira ndetse mwisiga ivu kandi ibyo nimuryisige gusa mu mitwe yanyu ndetse no ku mubiri wanyu no ku mibiri yanyu ahubwo iryo muri murisige n'ibimasa n'inyamaswa zanyu zo mu murima n'amatungo yo mu murima mwiyambike mwisiga ivu mwambare ibigunira mbega kwihana aho ngaho turatahura uburyo tukahumva uburyo igihe umuhanuzi atitegereje ngo yitonde neza muri uburyo ibyo byose arabikusanya kerekeza ku mana nawe wakwisanga aho ngaho utabaye maso mwitegereze nka esayi we gusa yavuze ubuhanuzi bwe arahindukira yigira muri rya hema rye mu butayu abikoze atyo umwami ntabwo wengeye kuvugisha umwami ukundi kuko yari arimo asenga yari afite uburyo agomba gusoza ibyo byose muri kiriya gihe hari umuhanuzi ijambo ry'umwami rimanukira umuhanuzi nuko arasohokaranyeje avuga ati uwo ni yesaya avuga ati genda usubireyo ubabwire ko numvise gusenga kwabo n'amaze kumva ko bo ashyiraho utudomo dutatu kandi ko ibyo bizatwara imyaka cumi n'itanu ko yasoza ibyo harimo haravugwa kureze kiya numvise gutakamba kwe kuko yifuza kugira umurimo yakora kandi ko bizamutwara imyaka cumi n'itanu nuko rero genda umubwire ko nzayimwongerera iyo myaka ntimwumva kubera iki kuko yari hari itegeko imana yari yamuhaye yari yahawe yesahiya kugira ngo ajye kubimubwira ko ari kuwitekavuze rero niba hariho impinduka muri ibyo ngibyo cyangwa se mu bindi bintu bizaba uko byakabaye byose yagombaga gupfa n'ubu nk'uko byari byarateganyijwe ariko aravuga ati niba hari igiteganyijwe muri ibyo ngibyo ago igomba kugaruka haka imana igatuma umuntu akazana niko uwiteka avuga niyo mpamvu imana yabwiye se ngo asubirayo ujye kumubwira we rero iyo nawe yagize imyifatire itandukanye yarazamutse mu mpinga y'umusozi aravuga ati ibyo ari kuba byiza ni uko ntakabaye ntaravutse nuko mbega uburyo yakomeje kwijujuta imana rifite uruyuze yemeye rwameze aho ngaho kugira ngo ruzane igicucu aho ngaho kugira ngo ajye kugama izuba munsi y'urwo ruyuze ariko arangije aravuga ati dore ahandi n'impanuka njya hariya bo baraza kuvuga ko njyewe ndi umuhanozi w'ikinyoma imana irangije iramuvugisha iramubwira ati dore itegereza uriya murugo uri hariya hasi dore reba hariya yona uriya murwa wose dore barimo barihana dore biyambitse ibigunira kandi bisize n'ivu nuko imubwira ndetse n'ibirebana n'urwo ruyuzi rutoya ndetse n'uburyo yemeye ko rumungwa muri ako kanya rurashira kuri ayo manywa igihe kimwe umwami ntanyemerera nzazana muri iri teraniro mbigisha urebana n'uruhererekane rw'amasomo avuga kuri iyo yona aho harimo ibintu bikomeye cyane na wa muyaga wari muhuha iburasirazuba nibyo byose yandikwamwa ngo umuyaga wo mu burasirazuba o mbega aho harimo ibintu bikomeye cyane kandi ibyo ni ibintu biteye amatsiko byose birunzemo aho ngaho ibyo byose neza neza bihuza ingero zose bikagaragaza bigashushanya ndetse na yesu kirisito n'abandi bose guhera aho ngaho byose buri murongo wose wo muri bibiliya ugenda ugaragaza yesu kirisito niko bimeze nyabona iryo ni ryo somo ryacu ryo ku cyumweru rero ibyo ngibyo tuzabibona umwami nabyemera ahangaha noneho umwani atabiriya amakomeje atubwira ati agira ati yesu igihe kimwe nawe we yagerageje kuba yahunga ariko ntiyabishoboye umwanya wo kubambwa aravuga ati mana yanjye mana yanjye ese niki gikundekesheje yesu yumvise yatereranywe kugeza ubwo yumvise n'impano ubwayo yamuteranye ariyo yari yamutumye gusoza intego yayo ayisohoreza hano ku isi kabone riretse no mu gusoza iyo ntego y'imana yumvise by'ukuri n'imana nayo ubwayo yamutereranye icyo ni igihembwe kigoye cyane yesu uhereye icyo icyogihe ugakomeza yumvise n'imana yamutereranye imana iramutanga imana iramuta imana yemeye ko ibyo byose biba imana yemeye kumutanga ku bwacu mwibuke yuko umukozi we kwa mbere yaje nk'umwana w'intama w'imana kandi mwebwe muzi yuko intama niyo twavuga ngo reka tubyite ko inama ni iryo tungo ryoroshye cyane riciye bugufi rigira gutuza ndetse ryumvira kandi rikaba ari iryo tungo iyo ribonye akaga rigerageza kuba ryahunga reka tuvuge ngo rikagerageza kwihisha cyangwa se guhunga rigashaka inzira yo kwirinda ni uko niyo mpamvu mwumva ibyo ngibyo byasohorejwe muri yesu ari we wagerageje kuba yahunga ariko yagombaga gusohoza ibyo byose aribyo byari byaratumye atumwa nk'umwana w'intama w'imana aho ngaho rero mugatahura yuko noneho ku iherezo ry'ibihe mu gusohozwa ko kuza kwa kabiri k'umwami ariho muri iki gice cya nyuma noneho bwo ntakiri umwana w'intama ahubwo ubu ngubu yamaze kuba intare kandi noneho we azaba noneho arimo ajya guhangana na anti inyamaswa wa mugabo w'icyaha bwo noneho ntabwo azagerageza kuba yahunga ahubwo bwo azagenda asanga ajya guhangana nk'intare yo mu muryango wa yuda kugira ngo narangiza amwambure amwambure ubwami bw'iyi si abwambure kibi inyamaswa ari we satani azaba yambaye mu mubiri mu mwuzuro we wose rero ubwo ni bwo haza barimo hasozwa aho ngaho uko guhangana ariko kugaragara mu byayishuri igice cya cumi na karindwi ndetse bikagaragara no mu byayishuri igice cya cumi n'icyenda rero uko guhangana ariko kuzaba kurimo kuba icyo gihe imana izaba yamaze kuba nk'intare muri icyo gihe mbwe nyuma gisoza bwo mu kuza kwa mbere bwo nyanje nk'umwana w'intama naho nk'intare umuryango wa yuda ibyo byo ni mu kwigaragaza kwe kwa nyuma kandi ibyo ngibyo nibyo birimo birasohozwa bihinduka ukuri imbere mu itorero mbere na mbere bizabanza bizane imbabazi kugira ngo zitume intore z'imana muri ya kinamico twavuze kugira ngo intore z'imana zibe ziteze amatwi iryo jwi ari iryo jwi ribategura ribategurira izamurwa aho rero mu kumva uburyo bo bazaba barimo bakira ibijyanye no guhinda kw'inkuba byose ari muri zo hakubiye ukwizera gutuma habaho kuzamurwa ubwo bwira ni ubwi ubwo gusohozwa kw’ikimenyetso cya karindwi ari nacyo ikimenyetso cya karindwi icyo ari cyo uko niko rero uko guhangana ariko kuzaba kurimo gusozwa ni muri izo mpinduka zo kugira ngo ubwami buhinduke icyo gihe azaba ari intare kandi noneho we azaba arimo agenda agana mu guhangana ahangana nawe amuhangaye kubera ko umwanzu w'imana azaba gitekereza ko akiri umwana w'intama azaba gikomeje kwibwira yuko nanone azagerageza kumucakira akamufata nka kwa kundi igihe kimwe mwene dutaburanamu yabivuze arimo avuga kuri se kibi cya gihe yavuze ngo yishe aberi yibwira ko amufasha arongera yica n'abantu bagiye batandukanye yica n'abana b'imana akibwira ko yamucake yamufashe nyuma yaho yica na yesu nabwo yibwira ko yamaze kumufata yabigezeho kubera ko mwumva uburyo izo nshuro zose yakoze ibyo ngibyo byasaga nkaho byasaga nkaho sekibi yatsinze ariko ko hari ugutsindwa gukomeye cyane sekibi yarimo ageraho kabone nubwo mu buryo bugaragara byasaga nkaho ari ubutsinzi bw'ubwami bwe ni ukuvuga ngo muri iyi si yibwiraga yuko mu gukora ibyo amaze kunesha yatsinze ariko rero kwiherezo ry'ibihe aribwo hazabaho uko guhangana ntabwo azaba akiri nk'umwana w'intama ahubwo azaba ari ubu yamaze kuba intare nkumve ibyo avuga hano handi akomeza atubwira aragira ati yesu yumvise yatereranywe yasizwe wenyine kugeza ubwo yumvise ko n'imana yamutumye yamutereranye yari indi yamutumye kugira ngo asoze intego y'imana ku isi ndetse muri uko gusoza intego y'imana yumvise n'imana yamutereranye icyo ni igihembwe kigoye cyane ndetse uhereye icyo gihugu akomeza yumvise n'imana yamutereranye imana yamutanze imana niyo yemeye ibyo byose imana yamutanze kubwi neza yacu iki ni cyo gihe ubwo ibimeze nk'ibyo ngibyo byabaye bizongera bikaba kandi ntabwo uzaba akiri umurimo azakora nk'umwana w'intama w'imana abari intare umuryango wa yuda bizaba bigoye ariko dufite isezerano ryo kubona insinzi kandi aho niho twebwe dushinze ibyiringiro byacu muri iryo sezerano ry'imana ko imana izasoza iryo sezerano ry'insinzi yacu twese kubera ko amajuru n'isi bizashira ariko ijambo rya ryo ntabwo rizashira niko imana ivuga iryo ni ijambo ry'imana kandi rigenewe twebwe rero muri kuri no kwigaragaza kwa nyuma uwo mubiri wa kimuntu ushobora kuvuga ngo mwami ijambo ryawe rinsorereho nk'uko bivuga nk'uko ijambo ryawe rimeze nk'uko ubushake bwawe buri kandi ibintu bizaba birimo bigenda bisohora nk'uko byahanuwe ndetse nk'uko birimo biragenda bivugwa uko bizasohora muri kino gihe gihekerezo mu gusohozwa ko kubambwa ariko kubambwa kwa kino gihe cya none kuri uyu munsi wa nyuma ryabayeho ihirwe rikomeye cyane n'umugishaka uryewe kubasha kuboherereza iri jambo muri iri somo ryitwa inzira cyangwa se urugendo rw'umwami cyangwa se inzira y'umwami uyu munsi wa none ku gatatu itariki eshanu z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu rero nizere ko tubashije kugira ibanze cyangwa se ijambo ry'ibanze ribanziriza aya masomo cyangwa se isomo tuzaba turimo tugenda dukoraho muri iyi minsi nko ku wa gatanu azaba ari saa munani za kumanywa nibwo tuzagira igiterane kimwe ndetse no ku cyumweru n'izindi ntacyo zimwe na zimwe zazavugwa ku wa gatandatu ku isabato yabato ngo tuzagira ibiterane bimwe na bimwe imbere ari aribyo dutegerejemo imigisha myinshi ikomeye kandi izaturuka k'umwana bityo dukomeze twitegure twitegurira adobusiyo yacu mwongere mwibuke ko buri wese arimo arasohoza uruhare rwe abo ni abakinnyi bo mu ikinamico buri wese arimo aragenda akina asoza uruhare rwe abagize itorero umugeni abari b'abanyabwenge abo barimo baritegurira izamurwa barimo baritegurira adobo si yabo guhabwa ububasha nk'ubw'imana ndetse tukanatahura n'aba bandi bazana ibibazo mu ikinamico babandi bateza ibibazo nabo barimo baragaragara muri iyo kinamico kugira ngo bazane amayeri yabo n'ubushukanyi bagerageza gushukana nka kwa kundi byabaye mu ngobyi ya edeni Nuko rero amaso yanyu abe akanuye akanuye neza cyane ndetse ntimugatege amatwi irindi jwi ahubwo mutega amatwi ijwi ry'imana ryo muri kino gihe cy'iherezo ari ryo ririmo ridutegura ridutegurira izamurwa icyaimana ikamwigisha kandi imana ibarinde mukomeze mugire ijoro ryuzuye imigisha myinshi kandi ikomeye kandi musengere cyane umubiri wose w'ubukozi ndetse n'umubiri wose w'ibanga ugizwe n'abinzihera nanjye munsengere cyane kugira ngo imana ikomeze iduhe imbaraga nyinshi kugira ngo dukomeze twitegurire adobusiyo yacu mwebwe munsengere nanjye nzaba ndimo mbasengera namwe imana ibahigisha kandi imana ibarinde mwese